muri inkingi ya mwamba ubuzima bw'igihugu urubyiruko muri imbaraga z'igihugu nimukosa amateka zawe nimukora neza amateka zawe Zegra, Jeu mukobwa wanyu namwigisha atangira kuzana ipa mu mukobwa wanyu je namwigishije atangira kuzana ipa Jeu mwigisha zana ibyo bahana paparata ahora zina ibinyamakuru hano buri munsi kandi simba mbishaka rero ndamubwiye ngo nzize na gite muri Tu as dit que tu as dit que kose ibyo mu bimpera imbabazi kandi nzisabye mbikwe ku mutima. Saramo mubyara gusaba imbabazi dore ko ari nawe yakubise. Burajyewe narababariye. Naje gusanga ibyo mwakoze ari byo rwose. Kubera ko biriya byari umujinya mwari mufite w'amakimbirane mwatoye na mukuru wanjye kitate gusa mwibagirwa ko ntari kuzira ibyaha bya bene wacu papa ngira ngo urabyumvise ugomba kwica amande ugatanga indishyi z'akababaro ubundi muri teori baravuga ngo icyaha ni gatozi siko bavuga muri pratique rero ngo icyaha ni ku maraso ni mu maraso nyine ni kuvuga ngo niba narakoze icyaha nanjye nkabibaruguye iyo ni pratique ubwo rero ntegereje igihe nyine icyaha kizaba gatozi igihe y'amana nyine ya Salomo izazira ndabyumva umwana wanjye turaziranye cyane kuri ibyo rero uko turahangaha buri wese avuga ikintu ashaka buri wese avuga ikintu ashaka kunywa buri wese avuga ikintu ashaka kurya sibyo nta kibazo turaherahe aho mushaka njye ndashaka koka koka imeze ite njye ni kawe urute nta kibazo njye ukuntu mbyumva nka visi meya ushinzwe ubukungu ukaba n'impuguke mu mateka nasabaga ko nabonye mu mwanya mwajya mutwigisha nk'amateka muri muri akingi dadi ko nta kintu uvuga njye urebye nta nyota mfite kandi sinangombwa no kugira icyo muntu umiraho ibyo mufite hano nta kibazo rwose nabyo
uranyihera ibyo mufite mu nzu ngo ishaka y'amazi yawe ushaka iyo muri firigo ngayo ngo no kigenze nuko ashaka ikintu kiri muri ku mutima we sije kigenze okay kanze iravuga nase mu gihe tukimutegereje yuko abizana mwaretse nkaberekana tuba twicari sibyo okay nabundi nta nakomeje kubibabwira munyemere nongere mbashimire ku gikorwa mwakoze cyo kuntabarira umwana ibintu byiza cyane kandi nabishimye nanabwira ngo mukomeze mwishime musabane hano ni mu rugo nta kibazo noneho tunagarutse ku gitekerezo uyu mugenzi wanyu yavuze cyo kubigisha nzareba nshaka umwanya mu hagati sibyo ntabwo nshobora kubaburira umwanya ngo mbaburire nk'isaha imwe cyangwa isaha ebyiri kandi muri abana banjye ibyo ntabwo bishoboka ndabibemerera rwose urakoze papa cyane uvuze papa nitwa mama shyira wemeretse kwa mashyi yavuye kwa mashyi rwose nanjye hari icyifuzo nshaka kumuha kugira ngo agende agitekerezeho kirenze kwiga se Ndiye nta kibazo kivuge nta kibazo. Murakoze. Nasabye ko Sofia ko tuzabana. Nagira ngo rero mu gihe yaba avuze yego mutazagira ingingimira yo kuba mwambera data buke. Ni byiza kubivuza ataragusubiza. Ugira umugoroba mwiza. Nabikoze kugira ngo babone ko ndi umuntu mwiza kandi bakomeze kunyisanzura nta kindi none se nyibaye kuri asaruma ari muri umuna King Dad nyibaye amafuti yabo se ubuzira mungu ndabyuka kaba rero watanze umugeni washyingiye byarangiye umugeni papa wanjye ariko ngende utanga umugeni natanga umugeni muri uriya muryango umuryango w'abicanyi umuryango w'abagambanye ariko nshobora kuba na Rwanda tutanabizi ntabwo ngiye nshobora reka Asuko njye ibyo gushaka ko bitanandimo rwose. Rwose humura ibintu byo gushaka ntago bindimo. Ntago bindimo rwose sinzi ibintu byo muha murimo. Nta nubwo ngenda mutsinda nakukunze nakunda. Akusuko urimo ni ibiki? None usunga ibintu byose ndi kuvunikira imitungo yose ndi gushakisha so kugira ngo uzabeho neza we n'umugabo wawe. None uri kumva ngo ntago uzashaka. Papa. Iki se? Iki uri kuvunikira? Papa iyi nzu tubamo iri muri credit. Urumva izarangira ariko umukaritsiye yose ufitanye mu makimbirane n'abaturanyi umukari abagome nta kintu na kimwe ako papa wagira ko kwisobanura mu busa koko ubuse niba ari bakwishe ku buryo wagira amakimbirane n'abana bose umva ngiye rwose mbabara pe singiye kuziterera agahinda umwana nk'uko mama rwose yasize hano ya gahinda mbabarira umbabara ibyo gushaka ntabwo bindimo rwose nako niba ushaka
uzasigira imitungo yawe niwe uzaraga uzashaka umugore nyine ubwo ngubwo akubyarira umwana uzayimusigira kuko njye ntabwo bindimo rwose nkurya ngumva icyo mvuga ubu se noneho nkwemereye ugashaka umugabo ugashaka kosaruma ntabwo mushaka papa rwose ibintu byo gushaka ntabwo bindimo ariko wenda ndamutse nkunze nta rukundo ngira gusa icyo cyumve ariko wenda ndamutse nkunze ubwenda sinzi namukunda uzura muhungu ura muhungu reba wa mwana twagateswa turi kumwe cyo gikobwa cyiza uzi kuno kimwirukaho wowe nabyo ubundi ngiye papa ibintu byo gushaka narabiretse nabimwe bambwira ngo byo gushaka Bruce ngo ya masters ngiye kwiga byose narabiretse umuntu ariga akiga ukavunika kubusa wangiza ugasaza warabaye inzanga abantu bize bagenda akaba mw'inzanga ubusa umuntu ndi inzanga ngewe ako papa uriya mwana Salom ndetse ngo turumukome ni yujuje dukara so mukira amafaranga najojoba aka byo kwiga ko singenera biretse Sofia ushora kubukunda Salom utabizi ariko icyo nakusaba ni kimwe uramenye ntuzashaka mu muryango w'abagome ngarashaka mukase ntuzi ko urangije kuri mukase nkuko twabisezeranye ubushize rero uyu munsi tugiye kwiga isomo ry'amateka tukaba tugiye guhera ku mateka y'u rwanda muri mwe ninde wambwira icyazi ku mateka y'u rwanda njye numva ko u rwanda ari igihugu cy'imisozi igihumbi ngewe ukuntu mbizi nzi ko u rwanda ari igihugu cyabaye muri jenoside kandi abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo icyenda na kane ndindikira twagiye rero uko njya mbyumva njya numva ngo u rwanda ngo ni igihugu ngo cyahanzwe ngo na gihanga ngo mijana nibyo
noneho ikindi rero nje nibaza ngo bikancanga nje numva ngo haje ngabami ngabami bibimanuka bibivejuru bava mu ijuru ngo nabami bameze bibimanuka eh ngo nibimanuka ahubwo ikibazo nje ngiraho ngaho abo bami bavuye mu ijuru baramanuka bagwa hasi mese ijuru ryari ubundi mese bashwanye n'Imana ubwo nibaza rero ni nka kwa kuni muri biraje bavuga ngo satani yaje kuza mu isinguro yabanje ngashwana ngo ari marayika ngashwana n'Imana ngaraza abantu byarancanze neza neza jewe mbere ntangira kwiga amateka nabonaga ni ibintu by'ibihimbano ariko ubu mbona ko harimo ukuri nkaho nagiye kwiga amateka y'u Rwanda kuko urebye mu mateka y'u Rwanda pe habamo ibintu ushobora kubona neza shanje rwose mbona n'ubundi amateka ari ibintu by'imikaro ok murakoze cyane kuba buri wese abashije kuvuga icyazi ku mateka y'u Rwanda ubundi isomo ry'amateka ni isomo rikubiyemo ibintu byabayeho kera urakumva bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko nabona ubuzima tubayeho aka kanya uko mwambara uko musokoza uko mugira gute ibyo nabyo igihe kizagera kizaza biba amateka mumbwira musaba ngo mbigishe ibintu byerekeranye n'amateka nahise numva ngize igitekerezo cyo gutanga umusanzu wanjye mu kwigisha urubyiruko kumbatira amahoro uri kumva niyo mpamvu nzabigisha amateka nk'abubatsi abubatsi b'amahoro ahubwo muri kubyumva impamvu mbitsimbararaho cyane ni uko nimba mutari munabizi urubyiruko uko muri aho ngaho mwebwe urubyiruko muri imbaraga z'igihugu ni mwebwe igihugu gishingiyeho cy'ejo hazaza amateka yacu azaba meza biturutse kuri bande kuri mwebwe urubyiruko muri kumva ko muri abubatsi muri inkingi ya mwamba ku buzima bw'igihugu urubyiruko muri imbaraga z'igihugu cyane nubwo igihugu gishingiyeho nimukosa amateka azaba mabi nimukora neza amateka azaba meza Ahunda aho ufite ikibazo igishyi y'isi yacumana duha umutima w'ubumwe igishyi y'isi yacumana gufatanya no gutabarana igishyi y'isi yacumana Hakenewe ubwungo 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 ubwungo